Babwira ati kagira inkuru. Oya ziba. N'umunwa wo kuyibara. Yibarangure ahubwo. Turahura mu bantu. Njyewe urabizi ko ndi umuntu uba mu utagira isoni rwose. Turahura nsohora mu bantu ariko ngo nkuki byatari. Aragusoma. Nibarambwiye ngo byita iki? Niba ari peace, hariyo yo bita peace. Reka kera yaguhaye ki? Urukundo rurambuye. Nukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze. Ibyo ngibyo uri gusoma birimo biragira igihe nyine bikumva birumva ndakamiza. Tangira. Wowe iki se wiriwe he none? Sha mwana byihorera ibintu biba byagoranye bose mba nabyutse wowe wanagiye kare. Ibintu biba byagoranye. Mutere story rwose ukuntu umunwa waraye undya. Ukagira inkuru ubwo n'umunwa Hano wo mfite iminwa minini no kundya birimo. Umunwa si ukurya uteka abakobwa rero umeruka bajya nanga ibintu barya wowe ugutangiye ibiki hatangiye kuba idage umunwa wo kuri yo. Ziriya mukobwa waje kunsura cyagiye agasanga nahari. Mbese ubwo ibyo nibyo ugitekereza? Ora wumve se, ora wumve. Twarahuye. Babwira ati kagira inkuru. Oya ziba. N'umunwa wo kuyibara. Yibarangure ahubwo. Turahura mu bantu. Njyewe urabizi ko ndi umuntu uba mu utagira isoni rwose. Turahura nsohora mu bantu ariko ngo nkuki byatari. Aragusoma. Nibarambwiye ngo byita iki? Niba ari peace, hariyo yo bita peace. Reka kera yaguhaye kiss. Utangiye gusobanuka wakino. Ni kiss. Yaguhaye kiss. Ni kiss. Abana bareba gute? Wahise wirukana kunabese urita. Oya ntabwo nirutse. Nihagazeho urumva. Ntabwo ari nubika umutwe gutya ariko akanga akawuzamura gutya. Abashanga wewe niyiziye. Banyeretse urukundo rurambuye. Nukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze. Sinzongera pe. Ibyo ngibyo uri gusoma Birimo biragira igihe nyine bikumva birumva ndakamiza. Tangira. Njye ntabwo nongera kugufasha. Kuko n'undi wazaririmbira sheri wawe ntabwo ari njyewe uzaba ugiye kumuririmbira. Ntacyo ujya urankemo bazi. Ntayo ngiye. Urankemo bya bindi bajya bashyiramo. Ariko ndabicishamo gitari. Oya n'umuntu. Ese washobora utari kwimba noneho? Banyeretse urukundo rurambuye. Ntabwo naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze. Ibanga ni irya babiri. Gerageza urukomeze urugwize. Nicyo rubereyeho. Naruhariye igicumbi mu mutima. Ntacyo uzaruhungabanya. Sheri wanjye. Uri mwiza uri igitego mayehani. Uri mwiza uri igitego mayisheri. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga sheri. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ijambo wambwiye turi twembi, humura ndakumva pe. Namwe igikoni cyavutse, simvuze ndacecetse. Ariko uri kumwe, Kandi tuzahorana nanjye we. Yizere ko amahoro nanjye byose nzabifatanya. Uri mwiza, uri igitego, my chérie. Ni chérie kanye? Mutoma. Ni umuto. Kuko atari keza ako kantu. Uri mwiza, uri igitego, my honey. Niyiziye n'amamurere gukura mwumva ngo isa n'ikibazo kandi turarana twese turi ibisore. Yarabitinyutse. Yewe yarabikoze, ariko tuvugana, ariko tongera kuzana ibintu bya kugesa n'ubururu. Noneho we arangije noneho tukavugana ko ndi bujye no kumusura uyu munsi. Noneho rero reka mubwire, nutangira kwigira ibintu bya baneti bananga yeye ngaho wasaze. Jemba ndi sérieux ndi. Nugera imbere y'uriya mwana ugatangira ukamubwira ngo igikoma ngo cyaraye gihiye, ngo papa agiye kumpa ngo aramure. Igikoma kwa yebya hano. By'ubugingo si ushaka. Baravuganye, ambwira ko aza n'ibintu azanegurira. Urabwiye ko azanegurira, nicyo kintu ubwenge azasigare ngo gutegurira n'abasambusa abandi basaba agafiriti. Nayo ngo azayishyira. Ni gute umuntu umubwira ko uzajya kumusura ukanamutegeka n'ibyo azagutekera? Numva ubudage ko ubutangiye ndamubuza kundi asanga nawe urabizi. Kandi ukuntu numvisha twebwe nukomeza kuzana ibyo bintu ngo papa aramareza ngo agakoma, ubundi ibyo ubivuga ubijyana he? Ntabyo kumuriza nagiraga ngo baseriye uriya mwana arakwemera urajyayo. Ndajyayo noneho ukigerayo sibyo umwana usuhuze nyine sibyo nta byo gucurika umutwe kumureba mu maso ye nta naririmo mu maso naramubonye. Urumva iyo ukoze wowe neza iraka. Njyewe naramwirebeye umutoma. Ni umutoma. Kuko atari keza ako kantu. Uri mwiza, uri igitego, my honey. Ubwitonzi n'ubugwaneza. Umva, uzakotora, uzarya ihene ntiwaburimisha. Ndakurahiye. Ese wabirimbye nk'uko byanditse? Uri gushyiramo mayihuni, mayihani, mayibiki. Ibyo ubwo sinongeye kubivuga. Ubwo se nubivuga agahita uvuga ngo uramututse. Kandi koko. Uririmbe ibyanditse. Kandi njyewe gusa ndi buririmbe tugerage. Ndacuranga gusa. Ubwo uririmba ibyo uzi n'ibyo utazi, ufafanye ugendere mu ijwi, ugendere mu njyana. Nawe utangiye kubivanga. Reka da. Njye nindirimba aravuga ngo nanjye ndi kumuririmbira ngo nishimwe. Kandi uko waba uri kumuteta. Twaba turi kumuteta turi babiri. Ndamuteta njyenyine. Ariko nyine niba uragira icyo umfasha nyine. Oya noneho kamwe dukore ibya nyuma ubundi duhite birangira. Tuzongere dusubiremo kano kantu gakinuza uko ubugira neza n'ubugwaneza. Ibyo ni ibyawe. Nyereka. Ni hehe byanditse? Njyewe iriya nyandiko y'uriya muhungu byaranyobeye. Ariko nawe hari aho wanditse. Nanditse sisi. Njyewe nanditse ni hano. Reka dusome kano konyine, ibindi byose azirebere nawe. Uje no gusanga yize. Uririmba rero. Uri mwiza, uri igitego. Uri mwiza, uri igitego, utaruta. Ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubukunzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Naribuze ngo n'ubugona. Uzajyana ikayi. Nambona mukadage. Ubundi uri idage. Ubu si ibyo bintu uri kuvuga urumva ari byo. Uzakotora. Ya nabimenye. Reka dusibire rero uzajye wayivuma. Aya njye nashikwe nja guhimbira chéri wanjye. Uza murimbira ibyo ngibyo gusa. Cyangwa hari n'akandi waririmba. Irebeye. Kandi dore mama agiye kugusaza. Ase ubundi wari wamubwira ko umukunda. Yarabimbwiye. Bana, noneho umusaza wacu azapfa yiyahuye, aho kugira ngo wowe ubanze kumubwira ko umukunda, niwe wabanje kubikwibwirira. Najyaga kubivuga nka ariko ntabwo zabaga ari nyinshi, nawe urabizi. Ariko buri umusaza azamushima, papa azamushima. Ngo nguki uvuze ukuntu akunda ijyanye ifite mu misa y'ukuntu, ewa nazahita avuga ati iyi None ni televiziyo. None reba twa tunyashi. Ikintu kandi uzanibeshye ukoreho. Noneho ahubwo nari ndimo ndagenda. Kandi ndabona washyugombwa. Imirimo yaho uyikore neza. Ugasanga nta kintu na kimwe uri bukore, wowe gusa uzi umbwira ko wamuganirije neza. Kanigendere, ndabaguha wenda guha amakuru. Wowe uzi Wenda umbwira guha amakuru. yuko uriya nawe wavuze 100. Ndavuga ijambo. I love you zibe nk'100 mu magambo 1000 uri bumubwire. Ibyo si ibintu byanjye, si ubizi. I love you ziraba ari zingahe? Nawe. Aha utigera itange ikindi. Sérieux ni smart, uvuga ijambo ryiza rimwe riyunguruye. Utangiye kuntera ubwoba. None wajya nkuvuga ngo bane umuha amagufi. Noneho kandi ajya gutya do. Ah, gutya. Gutya. Tugeze kutagwa neza. Ngenda nibereye muri gitari gusa. Ariko nyine banyanga nzakubita ijisho. Oya, ntabwo. Sawa. Ni ibintu nzi neza. Ndagenda ukarabe tugenda. Njya wowe unkarabye ntakarabye. Tugende rero. Nta yindi uri bumurengere. Keretse ka kandi ngo Eya mama, eya ugiye ute? Ese ko ari ubwa mbere nyumvishe? Ubwo sinavuze ko ari kugenda. Ubu urawe ushaka kwicuranga. Iyo nibutse irariya. Ayo ndirimbo urayikunda herari, ariko umenye ko nakubwiye ibya herari. Tuyireke nako, tuyireke. Oya, tuyireke tugende. Ubwo ni njye kwa Genda, reka nzige nkisha nanjye kino kintu. Ah, nabonye wayikimena umutwe cyagiye ibintu uri gukora nk'uko utimbura. Agatari amagara sha, bajya ku isoko, naye nzajya kugihaha. Eh. Umurima wo kwa Munyemana barawuhinze bose. Shashasha, ugiye? Ngiye kwa chéri wanjye. Uko nguko wa mukobwa nabonye? Wa mukobwa. Oroye ubwo se umuntu ugiye kwa chéri wawe ejo ukoma? Mbese meze nabi? Mbese urebe undi mwenda ukambara. Ese uri kwambara ikote? Jyewe chéri wanjye afite agashati gasa gutya, afite n'inguti n'ijipo isa gutya. Ibyo bikweto shema? Si ibintu kuko inkweto wowe. Ariko uko shu ukuntu Icya bya mbere koko. ko barama ibiryo nk'ibi, oya umva asumva. Cyakwashi. Mbese nareka kujyayo? Kujyana kwa chéri wawe. Izi nzu zikanze tukajya mu nzu muri siro, njyewe ntabwo mbese ntiyatetse n'umuceri cyangwa Ngaho amakaroni. tugende, ntabwo yogeje. None se biragenda bite? Tugende, uzantabona ubwo. None se waretse tukagenda? Tugende. Ubwo se mukagorana. Ntashonje koko. Uko ni mbese. We tugende. Kagende, ndatebuka. Uko ni ukunsebya, ni impamo bajya bavuga ngo kwa Karori turi ibipfu. Subira mu rugo, subira mu rugo we, subira mu rugo, nge ngiye guca kwa Kanyarutoki, ndaza. Wibeshye, ugende ujye kwanjye.